ni umusore watwawe umutima no gushushanya, ni umusore nyine ubyiyumvamo cyane ariko nyine aranabizi rwose afite impano, gusa nyine ni wa musore ugaragara nk'uba koko mu bintu byo gushushanya, aba afite amatatuwaje umubiri wose kugeza n'aho aba ayafite no mu maso. Uyu musore rero aba ari mwiza nyine, ari bogari, ariko ibintu by'abakobwa ntabwo rwose aba ajya abikozwa. Uyu munsi rero aba yaryamye maze rwose akaryamira cyane, mugenzi we baba babana ajya ku kazi, yagaruka saa sita agasanga Jimmy aracyasinziriye, aramukomanga ati Jimmy kanguka, urabona aya masaha ko ukiryamye? Naho Jimmy ati hoya mbabarira undeke niryamire, aba abivuga nyine ari mu bitotsi atigeze anafungura amaso, ati haracyari kare kubera icyo uri kunzindura. Naho mushiki we ati ndi kukuzindura? Wigeze ureba isaha? Uzi yuko ubu tuvugana ni saa 8 z'amanywa? Jimmy ati oya ntabwo byashoboka. Ahita afata telefone ye yareba agahita asanga ni saa 8, ahita avuga ati subu amasaha yagiye gute, niba rukundo ndyame ntinze? Naho mugenzi we atari kumbwira waraye unyweye ibiki byatumye uryama ukananirwa kubyuka? Naho Jimmy ati se wagira ngo ni ibintu naraye nyweye? Naraye ndi gushushanya ifoto y'umuntu, ntumbaze ngo iyo foto yavuye, nashushanyije umuntu ntazi, rero rwose kuryama byanze neza neza mpaka igihe narangirije icyo gishushanyo. Umushuti we rero ntabwo nyine abyitaho, ahita amubwira ati nari nkuzaniye n'ubundi akazi, hari umuntu nyine wari umpaye ikiraka cyo kugira ngo umushushanyirize mama we. Naho Jimmy ati nizere ko wamubwiye ko mpenda ibiciro, nizere ko wabimubwira abizi ko njye ntajya nkorera udufaranga duke. Umushuti we ati ndabizi nyine, namubwiye rwose uko biteye kandi nta kibazo cy'amafaranga afite, ahubwo wowe nyine ubimukorere kandi ubikore neza. Jimmy ati nta kibazo rwose. Abakibivuga rero umushuti we akaba arebye ku ruhande, akaba abonye ifoto itagira uko isa nyine y'umukobwa mwiza Jimmy yari yashushanyije, ahita amubaza ati none se uyu mukiriya ni uwahe? Ati mbega ifoto nziza. Ati uyu mukobwa se ni mwiza nk'uko asa ku ifoto? Jimmy ati ese urabibaza wagize ngo ndabizi? Ati uyu mukobwa ntabwo muzi. Ati ahubwo nyine nijoro nagiye kumva numva nyine ifoto y'uyu mukobwa injemo, mba ntangiye kwishushanya. Ati noneho ibintu birenze tigeza ko nayishushanyije ngahaguruka nyirangije. Ibyo bintu n'ubwa mbere byambayeho byo gushushanya igishushanyo ngahaguruka nkirangije kandi ndi kugikura mu mutwe nta hantu hamwe ndebera. Mugenzi we ati ngo iki? Ati iyo mba ntakuzi ntazi ko utajya ubeshya nari kugira ngo uri kunkinisha. None ibyo bintu birashoboka? Washushanya umuntu utazi utigeze ubona ukamushushanya nta n'ifoto ye ufite? Jimmy ati nyine nanjye nicyo cyantangaje, ukuntu iyo foto yanje mu mutwe ngashushanya icyo gishushanyo ngasoza nyine nkirangije. Ni ukuvuga ko nta na nyiracyo gifite kubera yuko nyine urumva nanjye nagishushanyije nta muntu wampaye komande. Umushuti we rero arakomeza akakireba maze akumirwa, ati gusa ni cyiza cyane. Ati noneho uyu mukobwa ati ni mwiza, iyo ataza kuba nyine uwo mu ntekerezo zawe, yaza kuba ari umukobwa ubaho mu buzima busanzwe, yari kuba ari mwiza cyane. Jimmy ati nuko nyine nanjye nabibonye. Uyu mushuti we ahita amubwira ati ahubwo reka rwose iki gishushanyo ngishakire umukiriya, reka ntangire ngipostinge ngishakire umukiriya kuko ni cyiza cyane. Jimmy ati nta kibazo. Jimmy rero abyuka agahita yitangirira akazi nyine kekira akaba bamuzaniye, naho wa mushuti we atangira gupostinga cya gishushanyo, dore ko abantu bose rwose baragikunda bagatangira kumuhamagara ari benshi nyine, gusa bakajya bapfa amafaranga abashaka ko bakigura. Hashira iminsi rero maze bagahamagarwa n'umukiriya ubaha amafaranga menshi rwose, aya yo rero bahita bayemera, maze Jimmy akabwira uyu mushuti we ati nta kibazo amafaranga yohereze, hanyuma rero azaza agifate, amafaranga ahita yamwohereza kuri telefone, aba agomba kuza nyine gufata iki gishushanyo. Naho rero wa mushuti we aba ari kugenda mu muhanda, maze yajya kubona akabona abonye umukobwa uba wicaye nyine ku muhanda, uyu mukobwa bari muri siporo ariko nyine ananiwe, maze agahita yicara munsi y'igiti ngo abafata akayaga. Uyu mushuti rero wa Jimmy aramubona akabona neza arasa na cya gishushanyo, ntiyihangana arahagarara mu modoka maze agakomeza kumwitegereza, ababona neza neza cya gishushanyo ari kureba imbere ye. Afata telefone rero ngo ahamagare Jimmy maze amubwire ibibaye, aramuhamagara, yamara kubimubwira yahindukira wa mukobwa akamubura, agahita areba nyine akabona ari kurenga yiruka. Uyu musore arakomeza agahagarara nyine akamwitegereza, maze yataka abwira Jimmy atuva nkubwire, ntureba ukuntu wambeshyaga ngo uyu mukobwa ntabwo muzi, uyu mukobwa uramuzi kuko namwiboneye mu nzira. Jimmy ati nyamara rwose warasaze, iki kintu nagishushanyije nta hantu na hamwe nkirebeye, uyu muntu nta hantu na hamwe muzi. Jimmy umushuti we atumva nkubwire wimbeshya rwose ngiye namwiboneye. Jimmy rero nawe aramubwira ati ubwo nawe nyine warose,
ibyo ari byo byose ntawe wabonye kuko uyu muntu ntabwo abaho. Umushuti we rero arakomeza kumubwira ariko Jimmy ntabyumve. Hanyuma rero Jimmy ava mu rugo nyine agiye kuri supermarket, aba agiye guhaha, aba agisohoka mu modoka maze agahita abona abakobwa babiri baba bari kuva guhaha bo nyine bari kwinjira mu modoka yabo. Arabitegereza neza agahita abona umukobwa umwe neza ni cya gishushanyo yashushanyije, aramureba agahita akuramo rinete akamureba cyane. Noneho uyu mukobwa we nta nubwo aba yabonye nyine ko uyu musore ari kumureba, gusa mugenzi we aba yabibonye, aba yabonye nyine umusore uri kureba uyu mukobwa w'inshuti ye cyane. Uyu mukobwa rero aba yitwa Vanilla. Mugenzi we rero binjira mu modoka, naho rero Jimmy we nyine aba yakomeje kumuhanga amaso adahumbya, aba amureba ukuntu guteye ubwoba. Bamara kugera mu modoka nyine Jimmy nawe agahita yinjira muri supermarket, gusa nyine aba yumiwe. Wa mushuti wa Vanilla ahita amubwira ati none se Vanilla, wabonye ukuntu uriya musore yakurebaga? Ariko nawe uzi ko urangaye, ubundi nta mukobwa w'umuseribateri ugomba kugenda arangaye, uba ugomba kugenda ureba impande n'impande, abakureba nawe ukabareba rega, ubwo se ntubizi ko nta musheri ufite? Naho rero uyu Vanilla ahita aseka ati ariko rwose nawe, ati ubwo se urumva ibyo ntabivamo? Ati none se mbwira, uwo musore wandebaga se wabonaga ari mwiza? Wabonaga nyine ari bogari se? Naho uyu mushuti wa Vanilla ati cyane, ati nabonaga nyine ari bogari bya hatari, ati yakwitegereje, ati yakurebaga nkaho muziranye. Naho nyine Vanilla ati mwihorere, ati ntubizi se abahungu bose iyo babonye umukobwa mwiza baramureba cyane nyine kugira ngo nyine nawe nyine ababone, ati buriya nta hantu na hamwe tuziranye. Ati mwihorere, bahita bakomeza rero bakigendera nyine ntibabitindeho. Gusa nyine uyu musore Jimmy we aba yiboneye neza cyane umuntu yishushanyirije ku gishushanyo, ahita rero ataha maze akabwira wa mushuti we atumva nkubwire, iki gishushanyo ntabwo rwose ntikigurishije, nihuriye n'umukobwa neza neza usa n'uri ku iyi foto. Naho umushuti we ati aha, ntiwambwiraga ko nshobora kuba ngewe nsigaye ndota? Ubwo se nawe wari uri kurota? Ngewe rwose naramwiboneye nuko nabikubwiye ntubyumve. Jimmy aramubwira ati nanjye namwiboneye neza neza, ati gusa yari mwiza, ati nizere ko rwose ntarose nanjye, nizere ko uyu mukobwa abaho bya nyabyo. Gusa nyine iki gishushanyo rwose ntabwo nkigurishije, ngomba kukigumana, ahubwo nyine ubwo urampa nyine nimero nongere noherereze uriya muntu amafaranga ye, kubera ko ntabwo iki gishushanyo rwose cyava hano. Umushuti we ahita amubwira ati ndishimye cyane kuba nawe ibyo nabonye wabyiboneye, dore ko rwose wari wambwiye ko ndi kukubeshya ntabyo nabonye. Uyu mushuti wa Jimmy rero ahita amubaza ati none se mbwira, ubundi uwo muntu uzongera kumubona ute? Naho Jimmy ati yego ko, ati se ubwo ngewe urumva ndi umwana? Ati rero rwose nkimara kumubona, ati nyine nabonye bagiye, nanjye mpita nongera nsohoka muri supermarket mfata imodoka ndabakurikira, namubonye ahantu ataha nahiboneye, ati nagenda ahagarara ndahareba neza, nagira ngo ndeberega ko ari n'umuntu nyamuntu. Ati nyine nabonye ari umuntu nyamuntu, aho ataha nahabonye, ubwo rero byanze bikunze nzajya njya hafi yaho kugeza igihe nzavuganira n'uriya mukobwa, kubera ko ngomba kumuvugisha byanze bikunze. Umushuti we ati ahubwo uzi ubwenge, nari ngeze ngo nanjye rwose wabuze ubwenge byari kumbabaza. Buracya rero mu gitondo maze nyine Jimmy ari muri siporo ari kwiyirukira aho mu muhanda, ajya kubona akabona abonye wa mukobwa nawe yibereye mu gasiporo. Jimmy ahita ahagarara akamwitegereza, akamureba akabona nyine niwe nyawe, arakomeza akamureba, ariko umukobwa agakomeza akiyirukira nyine kuko ntabwo aba azi uyu musore, nta nubwo we nyine wa munsi yamurebaga aba yarigeze amubona. Jimmy rero arataha maze akongera akabwira wa mushuti we ati tekereza ko wa mukobwa namubonye ari muri siporo. Uyu mushuti we atamubwira ati ahubwo ayo masaha rwose ya mu gitondo ya saa moya ashobora kuba ariyo masaha uriya mukobwa akoreraho siporo, kuko nanjye icyo gihe mubona hari mu masaha ya mu gitondo. Urabona ko nyine ari amasaha amwe ahora akorera siporo kandi akanayikorera ahantu hamwe. Jimmy rero ahita abwira uyu mushuti we ati okay, noneho nyine ubu ngize imana, ubwo menye ahantu akorera siporo niho nzajya nkora njya buri gihe kugira ngo nyine mubone. Umushuti we ati noneho rwose ndabona wagira ngo uyu mukobwa waramukunze. Naho rero Jimmy ati mva ndifuza kumuvugisha, ati uyu mukobwa atekereza ko nabonaga ari mwiza ari mu ntekerezo zanjye, none ni n'umukobwa nyine ubaho? Ati gusa ikindi kintu gitangaje, ndibaza ukuntu byahuye maze ngashushanya umuntu ntazi, nyamara uwo muntu abaho. Ati ariko ubundi ntiwabona ari ikimenyetso Imana yari kumpa ko rwose uriya mukobwa ari umukobwa nyine Imana yandemeye?
Umushuti we rero ahita amuseka ati ceceka umuntu mutaravugana ntabwo rwose wamenya icyo atekereza. Uyu mushuti rero wa Jimmy ahita amubwira ati ariko ugomba kuzakora ibishoboka byose maze ukamuvugisha. Jimmy ati cyane, ejo ngomba kuzagerageza uko nshoboye. Buracya mu gitondo rero ya masaha Jimmy akongera akajya muri siporo, aragenda akicara noneho ahantu hamwe, maze nyine yajya kubona akabona wa mukobwa aratungutse yiruka. Jimmy rero ahita ahaguruka maze agatangira kwinanura nyine akora twa dusiporo umuntu aba ari gukora iyo ananiwe, ahagaze nyine yashyira amaboko inyuma yashyira hejuru, akora nyine udusiporo tworoheje. Wa mukobwa rero abona iruhande ari kwiruka, maze Jimmy nyine agahita amera nk'umukubise ukuboko nyine nkaho rwose atabishakaga, ahita yiyegisikiza kuri uyu mukobwa tumbabarire ati nyine kuba nkubangamiye, ati sinari nakubonye nari ndi muri siporo. Ahita amwohereza ikiganza ati nitwa Jimmy. Naho rero Vanilla yitegereza Jimmy maze ntagire ijambo na rimwe amubwira, akamureba akanya ubundi agahita ahindukira agakomeza akiyirukira akigendera ntacyo avuganye nawe. Jimmy rero ahita avuga ati nta kibazo, dupfa kuba tubonanye, nzongera rwose ngaruke maze nyine muvugishe byanze bikunze. Vanilla rero arataha maze akabwira umushuti we ati rero hari umusore rwose ushobora kuba amaze iminsi anyitegereza kuko ubanza atari ubwa mbere ahari mubonye, nasanze yicaye ahantu aba nyine arambangamiye nibereye muri siporo, hanyuma rero ntakubeshye nabonye ameze nk'umuntu nyine uri kuncunga ukuntu, hari ukuntu ureba umuntu ukabona ntabwo ari ibintu bisanzwe. Naho rero umushuti we ubwoba buhita bumwica ati hoya se wimbwira, wabonye se ameze nk'umugizi wa nabi, wabonye nyine yifuza kuba yakugirira nabi? Naho rero Vanilla ati hoya ntabwo nabonye ameze nk'umugizi wa nabi, kubera ko iyo aba ari umuntu ushaka kungira nabi ntabwo yari kunyereka. Ikindi kandi yambwiye amazina ye, yambwiye uko yitwa, urumva se aramutse ashaka kungirira nabi yambwira uko yitwa? Naho umushuti ati yakubwiye ko yitwa nde? Vanilla ati yambwiye ko nyine yitwa Jimmy. Uyu mushuti ahita amubwira ati noneho niba kuko izina yakubwiye ari irya nyaryo, reka musacinge ku mbuga nkoranyambaga zose ubundi tumurebe nyine. Ati ndemera niba ari kuri Facebook abantu bose bitwa ba Jimmy ndabazenguruka mbareba, maze umbwire nyine isura ya nyayo, no kuri IG kandi niko ndi bubigenze, maze turebe nyine niba atanakubeshya izina. Uyu mushuti rero wa Vanilla atangira nyine kureba Jimmy, maze yajya kubona akabona nyine abonye wa muhungu ufite amatatuwaje ahantu hose, ahita abwira Vanilla ati Vanny ngwino nkwereke. Ati uyu musore rero niwe nabonye cyagiye dusohoka muri supermarket ariko kureba yananiwe kugukuraho ijisho. Naho Vanilla ati hoya ntumbwire, kubera ko nyine uyu musore uri kuvuga ni nawe nakubwiye wambangamiye mvuye muri siporo. Uyu mushuti we ati ntabwo bishoboka, uyu musore se ubu ntimishatse kuvuga ko asanzwe akuzi, gute nyine yaba yarakurebye cyagiye ukuntu yakurebaga none n'ubu ngubu akaba akomeza kugusanga hano? Naho Vanilla ahita amubwira ati cyakoze noneho nanjye ngize ubwoba, uyu musore aranshakaho iki? Urumva se adashobora kuba yaradukurikiye maze akamenya n'aho dutaha? Ndakeka ko rwose uriya musore ashobora kuba ufite impamvu ari gukomeza kunkurikirana. Rero ejo ninsubira muri siporo noneho nzagenda nitwaje akantu, nashaka kunyiyenzaho uretse nzamukosora azaba abibona. Ahita afata agacupa rero kaba karimo nyine ibintu bimeze nk'ibiparufe ariko biryana mu maso, maze akagashyira nyine ku ipantaro aba yambaye, akagafatisha nyine nka sentire y'ipantaro aba yambaye. Aragenda rero n'ubundi maze akajya muri siporo, akomeza kwikorera siporo nyine nk'ibisanzwe, maze yajya kubona akabona wa musore n'ubundi araje nyine aje amusanga, ajya kumwegera, maze Vanilla agahita afata ka gacupa ati wibeshye unyegere ndahita nkwica amaso yawe rwose ndahita nkugira impumyi ako kanya. Naho Jimmy rero ahita akinga intoki nyine mu maso kugira ngo atamutera ibi bintu, ati hoya ntabwo byageraho rwose, erega ntabwo ndi umugizi wa nabi, nta kintu kibi rwose ndi kugushakaho, ntabwo ndi umuntu mubi, wigira ubwoba, umuntu ntabwo nshaka kuguhemukira. Uyu mukobwa rero akomeza kumubwira ati ibyo bintu byose uri kuvuga bivuga wigira inyuma, tera intambwe ebyiri ujya inyuma, kuko nunyegera ndahita mbirekura, njyewe nta mikino ngira, ubundi ninde wakuntumyeho, kuki ukomeza kunkurikirana, kubera cyane hose ngiye uhajya, ubwo se uragira ngo ni injiji, uragira ngo se ntabwo nabibonye ko nkurikirana? Ndabizi ko kuri supermarket wandebye ukuntu kudasanzwe, n'aha ngaha rero uhora undeba, ni ukuvuga ko nyine uba wankurikiye, uranshakaho iki?
ninde wakuntumye? Naho Jimmy ati hoya rwose nta muntu wakuntumye, ikindi kandi ntabwo ndi umugizi wa nabi nk'uko nabikubwiye, ahubwo ntakubeshye hari ikintu nshaka kukwereka, tuza rwose ntabwo ndi umuntu mubi. Noneho nyine ubwo Vanilla ahita anamubwira nyine amazina ye yose, Jimmy rero akumirwa kubera ko aba yaramubwiye ko yitwa Jimmy gusa, ati none se uranzi? Naho rero Vanilla ati ukeka ko ndinjije se? Nanjye naragusacinze kugira ngo menye umuntu unyirukaho ninde. Jimmy rero ahita amubwira ati ni byiza rwose ko wamenye, gusa nyine umenye ko nta kibi cyanjye, ahubwo nyine hari ikintu nifuza kukwereka. Vanilla ahita amubwira ati ikintu wifuza kunyereka? Ati ngaho kinyereke. Jimmy rero ahita amubwira ati ikintu nifuza kukwereka kiri mu rugo, gusa nyine unyemereye waza tukajyana maze nkakikwereka. Vanilla ahita aseka ati ariko rwose ati ubuse urumva nakwizera nkagukurikira umuntu ntazi mbonye bwa mbere ngo ugiye kunyereka ikintu? Ati ntabwo ibyo bishoboka rwose, ahubwo wabipanze nabi, usubireyo wicare maze wige imitwe y'ukuntu wabigenza, kuko ibyo byose ntabwo byashoboka. Jimmy ati umva rero nkubwire, ntabwo ari ngombwa rwose ngo wizane, nushaka ushake nyine abantu wizeye baguherekeze, cyangwa umuntu umwe cyangwa benshi nta kibazo, wowe ushaka abantu wizeye ko rwose uramutse uri kumwe nabo waba ufite umutekano wawe, ubundi uzaze mbikwereke nta kibazo. Abwira rero ibi bintu nyine Vanilla agahita yumva umuntu umubwira ati uzazane n'abantu ushaka, akumva ibyo aribyo byose ntabwo bateye cyane. Ahita rero amubwira ati ngaho akira telefone yanjye, shyiramo aderese yawe, saa 8 ndaza kuza kukureba, ariko nizere ko utaza kuza kuba uri kunkinisha cyangwa kuntesha umwanya, nizere ko rwose nta kindi kintu kibyihishe inyuma ibyo uri kumbwira. Ubwo rero nta kibazo, saa 8 nyine ndaza kuza kukureba. Jimmy rero ahita amubwira ati nta kibazo rwose uzane n'umuntu ushaka. Vanilla rero arataha, maze akigera mu rugo akahita abwira nyine mushuti w'ibintu byose byabaye, akamubwira ko yongeye guhura na wa musore, ndetse rwose akamubwira ko yamubwiye ko hari ibintu akeneye kumwereka. Uyu mukobwa agira ubwoba bwinshi, maze agahita abwira Vanilla ati none se wabyemeye? Kuki utamubwiye se ngo azabizane hano abikwereke? Naho Vanilla ati ntabwo nyine nabitekereje, ariko nta nubwo namubonyemo umuntu mubi, kuko niba yambwiye ngo umuntu azamerekeze ni ukuvuga ko ntacyo yikeka. Umushuti we atumva Vanilla, njye ntabwo njya numva ukuntu utagira ubwoba, sinjya numva ukuntu ibintu byose ubyoroshya, ni gute se uri kumva ibyo bintu bisanzwe? Njye numva biteye ubwoba, gute wowe rwose wumva nta kibazo? Naho Vanilla ati nta kibazo, uraza kumperekeza, nta kibazo kirimo. Umushuti we atumva nkubwire, noneho njyewe ndagenda nitwaje intwaro utagira ngo, ndagenda nitwaje utuntu tw'uturwanisha. Vanilla rero araseka akenda gupfa, ati ariko rwose Jackie Chan nawe uba uri kunsetsa gusa, uri kumva se wakwitwaza iki? Ariko uriya musore waramubonye, ntiwambwiye ko ari we wamwiboneye? Ni umusore muremure, ni umusore w'ibogari, ni umusore ufite imbaraga, ni umusore nyine ubona ko yateruye ibyuma, none se ubundi urumva wamukorera iki? Urumva wamushobora? Naho rero umushuti wa Vanilla ati njyewe se urumva hari icyo yakora njyewe nkaviramo aho? Ati ntabwo bishoboka rwose nakwirwanaho, ati ahubwo wowe tugende nyine uze kumenya ko ufite bodyguard nta kibazo. Za saa 8 ziragera rero bakambara nyine neza, bajya mu modoka bakagenda, maze bakagera nyine aho Jimmy aba yabarangiye, imodoka bayisiga hanze y'igipangu, maze nyine bakajya kwinjira. Uyu mushuti wa Vanilla bagera ku muryango neza neza, bari gukomanga akajya abwira Vanilla ati Vanilla waje tukisubirirayo, ndumva ubwoba bugishe, atari kuratekereza ko tugiye kureba umuntu tutazi n'icyo yiteguye kudukorera. Naho Vanilla ati hoya ariko reka tugende nawe ntukagire ubwoba bungana gutyo. Akomeza gukomanga, maze umushuti we akamubwira ati dore nta nubwo hafunze, ako kugi gatoya karafunguye. Bahita bagafungura rero maze bakinjira. Kubw'ibyago byabo rero bakigera mu rugo hagati, imbwa ihita itangira kubamukera, bahita barwanira mu muryango, bose bagasekurana biruka basohoka, kuko nyine n'ubundi binjirana ubwoba, baba batazi ikintu kibategereje. Noneho gutungurwa n'imbwa imoka, basimbukiye hanze nk'umurabyo, ntabwo bari kumenya ukuntu rwose basohotse. Bagera hanze rero maze bakarebana, bagahita baseka. Vanilla atari kuzi yuko iyo ngiyo ari imbwa idukanze. Nawe rero umushuti we ahita amubwira ati nkubwire, njye ndumva nta mutima mfite, ubwoba bwanyishe, ese ubundi waretse tukitahira? Baba bakiri kuvuga ibyo rero, maze Jimmy uba humvise nyine ko imbwa imotse, aba yatekereje ko byanze bikunze ari umuntu uri ku muryango, akaba arasohotse. Bakimubona barikanga, bakongera bagahita bafatana kubera ubwoba. Ahita ababwira ati nimuhumure, ni karibu nimuze rwose nta kibazo. Bahita rero binjira nyine, gusa baba bafite ubwoba, ariko nyine
nta kundi baba bari kubigenza. Baragenda rero Jimmy agahita abajyana nyine mu cyumba asigiramo amarangi, ni icyumba nyine aba ashushanyirizamo. Atangira kubereka rero, abwira nyine Vanilla ati rero njyewe nyine ndi umushushanyi, ndabikunda cyane, nibwo buzima bwanjye, iki cyumba nakigereranya nk'aho aribwo buzima bwanjye kuko niho nkunda kwibera, ibi bintu byose ureba ni njye nabishushanyije. Noneho Vanilla ati none se kuba uri umushushanyi ndabibona, none se ubwo bihuriye hehe no kuba wampamagaje hano? Hari aho mpuriye se n'ibintu ukora? Naho Jimmy ati yego, hari ikintu nyine nshaka kukwereka. Ati nyine reka mbanze nkubwire inkuru ho gatoya. Naho Vanilla ati nizere ko utari kuntesha umwanya, unyereke ikintu kiri serious ntunkinishe. Jimmy ati uretse nyine ba wihanganye. Ati nyine atumva umunsi umwe nari ndyamye maze numva nyine ifoto nje mu mutwe, natangiye rero gushushanya umuntu wari uri kuri iyo foto, maze rero iyo foto nyine nyirangije nshaka kuyishyira ku isoko, nayiboneye rwose n'umukiriya, nari ndi kwigendera ngiye kubona mba mbonye wa muntu nashushanyije kuri ya foto neza. Naho Vanilla ati none se wari washushanyije umuntu utazi? Jimmy ati cyane, nari nashushanyije umuntu ntazi, ahubwo ntungurwa no kumubona, byarantunguye cyane kubona ko uwo muntu abaho. Vanilla ati ariko sindumva ahantu mpurira n'ibyo bintu, sindumva ahantu ndi guhurira n'ayo mafoto yawe uri kuvuga washushanyije. Naho Jimmy ahita amubwira ati nyine uwo muntu washushanyije yari wowe. Vanilla ati yari njyewe? Ahita rero ahindukiza ya foto maze akayimwereka. Vanilla n'uyu mugenzi we bagikubita amaso ya foto, bose bahita baceceka, amagambo agahita ashira ivuga, hakabura uwongera kuvuga ijambo na rimwe. Barayitegereza, Vanilla akikora mu maso ati umva, wabibonye ukuntu uyu muntu ari njyewe? Naho Mushuti we atumva numiwe, ati uyu muntu ni wowe neza neza, nta n'ikintu gihindutse. Jimmy rero ahita amubwira ati urabona nyine iyi foto rwose uyu muntu ni wowe, gusa nyine ni uko imisatsi ufite atari yo uyu muntu uri ku ifoto afite, ati ariko rwose ubundi ni wowe neza neza. Ati rero ikintu gitangaje, iyi foto nayishushanyije mbere y'uko nkubona. Vanilla ati wimbeshya wintuburira. Naho Jimmy ati yego, reba igihe nayishushanyirije, maze ukwezi kose nyishushanyije, kandi nyamara wowe nta minsi irashyira nkubonye, kubera ko nakubonye bwa mbere nkubona nyine kuri supermarket. Uyu rero Mushuti wa Vanilla ahita abwira Jimmy ati niyo mpamvu wamurebaga ukamureba nkaho rwose ubonye umuntu utabaho? Naho Jimmy ati yego, nari mbonye umuntu ntigeze ntekereza ko yabaho, nari nzi ko uyu muntu aba mu ntekerezo zanjye gusa, sinari narigeze menya ko uyu muntu abaho mu buzima busanzwe, niyo mpamvu rero namurebaga ntahumbya. Uyu Mushuti rero wa Vanilla arumirwa, Vanilla nawe akumirwa. Ati none se ubu ngubu ni iki cyatwemeza ko rwose utayishushanyije ejo? Ahita abereka ati do, ntureba amatariki nayanditseho? Ati ikindi kandi iyi foto narayipostinze mbere y'uko mwebwe tumenyana, nari narayihaye n'umushuti wanjye kugira ngo ayipostinge kuko twayishakiraga umukiriya, naretse kuyigurisha umunsi nkubona. Vanilla arumirwa, maze nyine bagakomeza kureba ibishushanyo biba biri hano. Vanilla rero barataha, bagera mu rugo Umushuti we akamubwira ati umva, njyewe rero numiwe rwose, ibintu byabaye byanyumije, ariko nanone ikindi kintu gitangaje, uriya musore ndi kumva mwizeye, ndi kumva mufitiye icyizere, ibintu byose yavugaga nabonaga ari ukuri, nabonaga atabeshya, kandi nabonaga nyine ari umwana mwiza, nabonaga afite umutima mwiza. Vanilla ati ikibabaje rero ni uko nanjye ndi kumva namwizeye, ndi kumva ibintu byose yavuze ari ibya nyabyo. Ati ariko se ibi bintu ni ibiki? Gute umuntu yashushanya umuntu atazi kandi nyamara uwo muntu abaho? Naho Umushuti batumva nkubwire rero, uriya wabona rwose ari we Imana yakuremeye, ahubwo reka nkubwire, nturebe ukuntu kose wari warabuze umusheri, ndakubwiza ukuri, uriya rwose buriya wabona ari we wawe. Naho Vanilla ati ariko nawe urasetsa, mu bintu byose yigeze avuga se wigeze wumva avuga ko yenda njyewe ndi mwiza cyangwa namukuruye, cyangwa nyine hari ikindi kintu nshakaho? Nta na kimwe, yanyerekeye nyine amafoto gusa, ariko nta kintu yigeze ambwira cy'umwihariko. Naho Umushuti we ati nyine ubwo ntacyo yakubwiye, ariko hari yenda ubutaha azakikubwira. Vanilla ati gusa tuzongera guhura ko ibyo yanyerekaga binyeretse. Ati gusa ndumiwe, ati ubyumve ni ukuri ndi mu ihurizo, si ukukubeshya. Ku rundi ruhande rero wa Mushuti wa Jimmy arataha, Jimmy akamubwira ibintu byose ukuntu byagenze. Naho Umushuti we ahita amubwira ati cyakoze reka nkubwire, nturebe ukuntu wari umaze imyaka 30 yose nta mukobwa n'umwe murakundana, utarabona umukobwa ngo namubwire ko bamwishimiye? Uwawe rero yari uyu nguyu, buriya rwose Imana yaramukwiyerekeye ikwereka ko ari we wawe nyine,
nawe utekereza inzira byanyuzemo kugira ngo mumenyane, wowe ntubona se ko harimo ikintu? Naho Jimmy ati ntakubeshye njyewe numiwe rwose, ariko kuva nabona uriya mukobwa ntabwo nongeye gusinzira, nakomezaga kumutekereza ngatekereza ukuntu namushushanyije, noneho ukuntu ibi bintu njya kubishushanya byaje mu mwanya mutoya nta kubitekerezaho nta kingahita mbishushanya nkabirangiza. Ati ibi bintu byose rwose bishobora kuba bifite impamvu, ati gusa nyine ndifuza yuko iyi foto nazayihamo impano uriya mukobwa. Ubwo noneho nyine aba yanamwibwiye abizi neza ko yitwa Vanilla. Hanyuma rero afata ya foto akayifunga neza, yarangiza akayiha umuntu akamubwira ati uyinjyanire kuri iyi aderese kandi uyihe nyirayo, uyihe umuntu witwa Vanilla. Uyu musore rero aragenda maze agakomanga, hanyuma rero hafungura nyine wa mushuti wa Vanilla. Uyu musore agahita amubaza ati none se ni wowe Vanilla? Uyu umushuti we agahita amubwira ati hoya, ariko nyine ni umuvandimwe wanjye. Naho uyu musore ati hita umpereza, kuko aba yamaze kumuhereza nyine iyi mpano. Ati yisubize kubera ko ngomba kuyiha nyirayo wa nyawe. Uyu mukobwa ati none se ubundi iyo ntakubwira ko ntari Vanilla ntubu yinsigiye? Uyu musore ati nyine Imana ishimwe yuko ugeza umutimanama wawe kugiriye inama yo kutambeshya, ndashaka nyiri iyi foto, ndashaka nyiri iyi mpano niwe ngomba kuyiha, kuko nta nubwo baba bazi kirimo nyine bifunze. Mu kanya rero Vanilla abasohotse, maze wa musore agahita amubwira ati none se ni wowe Vanilla? Vanilla ati yego. Undi ati hano nyine ni impano yawe bari bampaye ngo nkuzanire, hanyuma ugomba kunsinyira kugira ngo bamenye ko impano nayikugejejeho. Vanilla ati yego urakoze. Aramusinyira rero maze bakinjira mu nzu. Bakinjira barafungura maze bagahita basanga nyine ni cya gishushanyo. Iki gishushanyo Vanilla aracyitegereza, akagihobera, akakireba, akagisomagura, aracyishimira maze agahita akimanika muri salo ahantu umuntu wese winjiye aba akireba. Guhera rero uyu munsi noneho Vanilla ndetse na Jimmy batangira kujya basurana kenshi, batangira kandi kujya baganira ku matelefone, bakandikirana, bagasohokana, bagasangira, mbese batangirana nyine umubano wihariye. Hashira iminsi rero maze Jimmy agasohokana Vanilla, amubwira rero yuko rwose amukunda, ko kandi ikigaragara cyo ni ukuri buri umwe wese muri bo yaremewe undi. Vanilla rero nawe amubwira ko yatunguwe rwose n'uburyo bamenyanyemo, ndetse rwose atagomba kumubwira ngo hoya, kuko nawe amaze iminsi nyine ari gutekereza ukuntu ibi bintu byagenze. Jimmy rero na Vanilla ni uko nyine binjira mu rukundo, baragenda rero bakajya mu rukundo rukaryoha. Vanilla ibyishimo biba byose, kuko Jimmy aba ari umusore w'umwana mwiza cyane, uzi gutanga keya, uzi kumwitaho, uzi kumubwira amagambo meza igihe akeneye kuyumva, mbese wa musore w'umwana mwiza cyane. Bamarana rero nk'ukwezi, maze wa mushuti wa Vanilla akamubwira ati se mbwira nyine inkuru yanyu y'urukundo imeze ite? Naho Vanilla atumva uriya musore ntabaho sinkubeshye, tekereza nawe umusore wo muri kino kinyejana, umusore mwiza kuriya, ariko niyo turi kumwe njye nawe twenyine nagiye kumusura, ni ukuri aba ari hara nanjye ndi hano tukaganira, none kirenze kuri ibyo tekereza ko tutaranasomana. Uyu mushuti wa Vanilla ati yego se, koko se nibyo? Ati uriya musore se ko numva ari serious? Ati shati ntakubeshye ndumva n'ukuri atandukanye n'abandi bose. Ati urumva ko no mu bintu yagukundiye ntabwo yagukundiye nyine bya bindi abasore bakundira abakobwa. Naho Vanilla ati yego, ati nyine nicyo gitangaje, ati ni umwana mwiza ntabwo wabyumva. Urukundo rwabo rero rukomeza kuryoha. Vanilla nyine yajya ava ku kazi akajya kwirebera Jimmy, rimwe na rimwe bakaba bari no gushushanya bari kumwe, ndetse rwose bakaba bari no kwifotora nyine, kubera yuko Jimmy yakundaga nyine uyu mukobwa cyane, maze akamubwira ko ikintu cya mbere kimushimisha ari ukuba yaba ari kureba amafoto ye kandi menshi. Bari basigaye rero banifotoza, maze uyu musore nyine akayapostinga ku mbuga ze nkoranyambaga, akamubwira ati nyine nuzajya uba wumva nkumbuye ujye uhita ureba amafoto yanjye turi kumwe nawe. Naho rero Vanilla agaseka ati ubu se hari igihe kizagira nkagukumbura? Jimmy ati ubu icyo gihe kibahora, ati gusa nyine reka dutekereze ko hari nk'igihe ushobora kugenda nka nijoro twatandukanye ukumva urankumbuye nyine ukirebera aya mafoto, nk'uko nanjye iyo tumaze gutandukana nta kandi kazi nkora uretse kuyareba. Hashira rero igihe rwose urukundo rwabo rushyushye. Umunsi umwe rero aba ari muri weekend, umuntu rero araza agakomanga kwa ba Vanilla, maze nyine bagasohoka bagiye gufungura. Habanza rero gusohoka nyine wa mushuti wa Vanilla, agisohoka agahita abona nyine Jimmy
apfukamye mu mbuga ndetse rwose afite n'impeta. Ahita rero nyine abona uwo bigenewe maze agahita abwira Vanilla ati Vani ngwino nkubwire, ngwino nkwereke. Vanilla asohoka yiruka nyine atunguwe, aba yagize ngo hari nk'ikintu cyabereye hano mu rugo. Agisohoka akigera hanze ahita abona Jimmy rwose apfukamye, impeta ayifashe imbere ye. Vanilla rero nyine ahita atungurwa maze rwose ukabona nyine ibyishimo biramurenze, ariko kwa kundi nyine ugira ibyishimo maze n'amarira agatangira gushoka. Vanilla rero ahita atera intambwe agenda amusanga, maze Jimmy akamubwira atumva rero rwose nkubwire Vanilla ndagukunda cyane kandi mba mbona nta kintu kindi ntegereje, kubera ko ibintu byanjye nawe bigaragara ko rwose Imana yabihaye umugisha, ndetse guhura kwacu nta ruhare twabigizemo ni nkako navuga. Ubwo rero ibintu byacu ni iby'umugisha, nta gihe rwose mfite cyo kubitekerezaho, menya ko ngukunda cyane. Ndashaka rero rwose kumbwira ko bishoboka yuko wanyemerera ko noneho uba iruhande rwanjye ubuzima bwose. Vanilla rero ahita amuhereza ikiganza ati none se atabaye wowe koko uratekereza ko yaba nde wundi, kubera ko ni wowe wanjye rwose, ibihamya byose ndabifite, ikindi kandi ndagukunda cyane ndetse ndi umunyamahirwe kuba narahuye nawe. Jimmy rero amwambika impeta maze nyine bagahaguruka bagahoberana, ahita ababwira we na mushiki ati nimwambare rero ubundi nyine tugende tujye gushaka ahantu twicara tubiserebure, kubera ko uyu munsi nyine ni umunsi rwose udasanzwe kuri njyewe, ni umunsi mfashe umwanzuro kandi ni umunsi ngiye gutangira ubuzima bushya ndetse n'umukunzi wanjye. Bahita bambara rero maze bakajya guserebura nyine. Uyu munsi nyine uba ari umunsi rwose uw'umwihariko kuri bo bose. Hashira iminsi rero urukundo rwose rukiryoshye rumeze neza cyane, maze Jimmy agahamagara Vanilla ati nyine ndagushaka, hari ibintu nifuza ko tuganiraho. Vanilla rero ajya kumureba bakicara nyine ha hantu yashushanyirizaga, dore ko cyari n'icyumba cye, maze bagatangira kuganira nyine bakabwirana ukuntu bakundana, bakabwirana ukuntu nyine bari mu byishimo kuba buri wese afite undi. Jimmy rero ahita amubwira ati gusa nyine mukunzi, hari indi nkuru nziza nari ngiye kukubwira, sinzi niba ari nziza ariko ndakeka ko ari nziza kuko ni byiza kuri twebwe. Urumva nyine hari imurika nyine ry'ibishushanyo rigiye kuzaba, ryari kuba nyine mu wundi mujyi utari uwo batuyemo. Ati rero rizamara icyumweru cyose, nanjye rero barantumiye kandi nyine urumva ni amahirwe rwose adasanzwe kuba naba ngiye kumurika impano yanjye. Hari ahantu hazaba hari abantu bakomeye, nzahakura abakiriya benshi ndabizi, kandi bizatuma nanamenyekana kurushaho. Vanilla rero arabyishimira maze akamubwira ati nukuri urabizi nkwifuriza iterambere, ikibabaje nyine ntabwo nzabasha kuguherekeza kuko urumva icyumweru ni cyinshi kandi mba mfite akazi. Jimmy ati nta kibazo nyine ndabizi ko bitashoboka, ariko nyine ahubwo reka twifotoza agafoto, ubwo nyine uzajya ukareba nanjye nkarebe, hagati aho kandi tuzajya tunahamagarana nyine turebana nta kibazo, tuzajya tubikora buri munsi. Ndakeka nyine tuzakumburana yego byo kubonana gutya nyine guhura fisikari, ariko nyine nkaho tuzaba turi kumwe. Vanilla ati nta kibazo rwose, gusa nyine n'ubu ngubu ukibivuga natangiye kugukumbura, ariko nanone ngomba kwihangana kuko ni byiza kuri twese. Babyumvikana gutyo rero, maze nyine umunsi wo kugenda kwa Jimmy uragera. Vanilla araza akamupangira akavarize, ubundi akamuherekeza nyine akamugeza ku modoka. Jimmy rero nyine afata urugendo maze akagenda, gusa nyine agera mu nzira maze ibintu ntibibe byiza habe na gatoya, kubera yuko akora impanuka maze imodoka aba arimo n'undi muntu ikagongana n'indi iba irimo n'ubundi abasore babiri. Izi modoka rero ziragongana bikabije kuko rwose zose zihita zishya, ndetse abantu baba barimo bagashya bose bagashira. Muri izi modoka rero, muri ya accident nyine iba yabaye, haba harimo umugabo witwa Patrick, aba afite umugore nyine witwa Stella. Stella rero bamubwira ko nyine umugabo we yakoze accident, maze akaza yiruka nyine ajya aho accident yabereye. Baramubwira bati abantu bose bahiye babaye ifu, n'imodoka ntabwo babasha kuzitandukanya. Bati nyine gusa muri bano bantu nubwo hapfuye batatu, hari umuntu umwe warokotse, bamujyanye rero ku bitaro. Stella nyine ahita avuga ati byanze bikunze uwo ni umugabo wanjye, ko umugabo wanjye ntabwo yapfa ngo ansige, ibyumweru 3 gusa bishize dukoze ubukwe, ntabwo yansiga uko byagenda kose, ubwo niwe bajyanye kwa muganga.
ahita rero yiruka ajya ku bitaro maze nyine bakamurangira aho uyu murwayi aba ari. Akinjira asanga atari umugabo we uhari, ahubwo haba hari Jimmy. Akimukubita amaso rero ahita asohoka yiruka nyine ameze nk'umusazi, kubera ko Jimmy nawe nyine aba yahindanye n'imyotsi y'imodoka, ndetse rwose bamushyizeho ibyuma ahantu hose, nyine umubiri wose aba ameze nk'uri muri koma. Abaganga rero bahita bagira ngo atangajwe nyine n'ukuntu asanze umugabo we ameze, bagira ubwoba nabo bakamukurikira, gusa ariruka agahita ataha. Baramuhamagara rero kuri telefone bakamubwira ko rwose agomba kuza akaguma iruhande rw'umugabo we kugira ngo amufashe gukanguka. Agaruka rero kwa muganga, gusa nyine noneho ahagaruka atagifite nyine bya byiyumviro yari afite kare, ahubwo aricara maze agafata umwanzuro akavuga ati ariko ubundi gute rwose nabura umugabo wanjye maze nkamubura burundu, ahubwo reka njye kwitwarira uriya uri kwa muganga. N'ubundi nabonye rwose asa na Patrick barareshya, mbese ibiro ni bimwe, barangana neza neza, kandi ikindi nta wundi muntu n'umwe wigeze ajya kumufata, reka njye kumwifatira. Araza rero maze akamuguma iruhande, byamara gukanguka agahita amutahana. Aramujyana rero akamujyana iwe, maze nyine akamubwira ko ari umugore we, ndetse akamubwira yuko yitwa Patrick kuko nta nubwo abazi izina rye na rimwe. Jimmy rero utabuze ikintu na kimwe nawe nyine abyemera atyo, akaguma hano, gusa nta kintu na kimwe n'iki na kimwe aba yibuka. Aba yari asanzwe rero anafite ibisatsi byinshi nyine, icyo gihe akora agisida baramwogosha maze bakamusiga nta gasatsi na gakeya afite. Naho rero ku rundi ruhande n'ubundi baba bahamagaye nyine na Vanilla maze bakamubwira yuko Jimmy yakoze agisida. Vanilla rero akihagera bahita bamubwira ko nyine abantu bahiye babaye ivu, ko nyine abana bareba aho ngaho ariko babaye ivu utamenya ngo umuntu wanjye ninde. Bamubwira ko umuntu warokotse muri agisida ari umugabo umwe, ariko nawe nyine umugore we yahise amutwara. Bityo nyine Vanilla ahita amenya yuko Jimmy we rwose yapfuye byarangiye. Barashyingura nyine bakarira bakihanagura, gusa nyine Vanilla kwiyakira biranga, aragenda nyine akamera nk'umuntu warwaye hamuka. Aba yicaye ahantu hose akajya yumva bahora basona, akumva abantu bahora bakomanga, kandi nyamara nta muntu uba uhari. Gusa nyine yahoraga abyumva mu matwi ye, maze agatangira kubwira wa mushuti we atumva ni ukuri genda urebe rwose ufungure, Jimmy araje uko byagenda kose. Nta rindi zina na rimwe yavugaga mu kanwa ke, yavugaga Jimmy gusa. Jimmy, Jimmy, nta kurya nta kunywa, nta kindi kintu na kimwe yashakaga kumva. Naho rero Stella we rwose aragenda nyine akita kuri Jimmy, gusa nuko we abamwita nyine Patrick, amwitaho maze agakira neza akamera neza, maze nyine akongera nyine ukabona ko rwose yazanye imbaraga, gusa nyine kwibuka ko biba biri kure cyane. Umunsi umwe rero Jimmy nyine aba yicaye muri salo, maze agafata urupapuro agatangira gushushanya. Ashushanya rero n'ubundi wa mukobwa nyine, gusa nyine ikintu gitangaje, amara kumushushanya ubwo nyine ashushanya Vanilla. Amara kumushushanya maze akajya atekereza ngo ariko uko numva wagira ngo si ubwa mbere naba nshushanyije uyu muntu se ubundi ubu ninde. Biramucanga nyine akamureba bikamuyobera. Hanyuma rero Stella nyine ava ku kazi, yaza agasanga nyine we abamwita Patrick, agasanga nyine yashushanyije uyu mukobwa. Ahita amubaza ati none se uyu muntu uramuzi? Naho Jimmy ati hoya ntabwo muzi. Stella rero arumirwa, maze agahita agenda akajya ku ruhande agahamagara muganga ati muga, harya ntiwambwiye ko umugabo wanjye yibagiwe burundu atazigera yibuka? Muganga ati yego, nakubwiye ko rwose atazigera yibuka, ariko nanone sicyo bivuze 100%. Hari rwose amahirwe make cyane yuko hashobora kuzaba akantu gahita kamwibutsa. Stella ati nyine impamvu nari mbikubwiye, nabonye yashushanyije ibintu bitangaje, nibajije nyine niba ibyo bintu yaba yari asanzwe abizi. Naho muganga ahita amubwira ati none se ntiwambwiye ko umugabo wawe ari umukontabule? Ntabwo wigeze ubwira ko ari umushushanyi? Stella ati nyine urumva ni umukontabule, ariko nyine ibintu byo gushushanya ntabwo ariko akazi ke, ariko rimwe na rimwe ajya akunda nyine gushushanya, ashushanya nyine nko kwishimisha. Urumva nyine Patrick ubundi wa Stella we nyine yari umukontabule. Ibintu rero byose bya Patrick yahise abyegeka neza kuri Jimmy. Muganga ahita amubwira ati rero niba nyine gushushanya ari ikintu akunda cyane,
ujye umuha ibintu byo gushushanya kenshi, ujye umuha ibikoresho nyine ashushanye, bizamufasha kwibuka rwose ndabizi. Ikintu nyine umuntu akunda cyane ahoramo, bivuga ko nyine ubwo yanagikundaga na mbere y'uko ibyo bimubaho. Rero niba yarabikundaga bizamufasha kugenda yibuka ibintu bike na bike bitume rwose yakwibuka. Stella rero acyumva ibyo bintu yahise yumva umutima umuriye, maze ahubwo ahita avuga ati ibintu byo gushushanya ngomba kubyigiza kure ya Patrick, dore ko ariko yamwitaga kuko ntabwo yari azi izina rye. Ngomba kubyigiza kure ya Patrick cyane, kubera ko sinshaka ko azibuka, sinshaka kumubura. Umugabo wanjye naramubuze, ariko Patrick sinamubura ukundi. Ubwo rero Patrick nyine abwira Stella ati ndifuza yuko wangurira ibikoresho maze rwose nkajya nishushanyiriza, urabona nirirwa hano njyenyine, rero irungu riranyica, ndifuza nyine ikintu cyatuma mpuga. Naho Stella ati oya nta kibazo nzabikugurira, ariko burya nanagushakira nyine n'umukozi akajya aguma hano mukajya muganira. Naho rero Patrick ariwe Jimmy nyine ati ngewe ntabwo rwose umukozi mukeneye, ati ubwo reka nkubaze, aho kugira ngo unyishyurire ibikoresho byo gushushanya wahitamo kwishyura umukozi koko? Ntabwo akenewe, ngewe nkeneye nyine ibintu nkunda, ibintu binyokipa. Stella ahita amubwira ati nta kibazo nzabikuzanira. Uwo munsi wakurikiye rero arataha, maze nyine akabwira Jimmy ko yabyibagiwe. Undi munsi nabwo nyine aragenda, maze yataha n'ubundi Jimmy akamubaza ko yabimuzaniye. Naho Stella ati nagize akazi kenshi nabyibagiwe. Aka kanya rero Jimmy ahita arakara cyane, ati ariko rwose ikigaragara ntabwo uba unyitayeho, ibintu binshimisha ubanza wowe nta kintu bikubwiye. Ni gute ngusaba kungurira ibikoresho maze rwose ugahora umbwira ko wamyibagiwe? Ni uko nyine ubwo ngewe nta kintu mvuze kuri wowe? Ahita arakara maze akivumbura. Stella rero agerageza nyine kumuturisha, ariko aba yarakaye cyane. Stella ahita amubwira ati hangane rwose nzagerageza maze nzabikuzanire. Gusa nyine Stella aba yarabujije Jimmy gusohoka muri iki gipangu, kuko aba afite ubwoba ko ashobora gusohoka maze akaba yahura n'umuntu akamumenya bakamutwara. Buracya rero kubera nyine ukuntu Jimmy aba yaraye arakaye, maze akabyuka akajya muri siporo. Aragenda ari kwiruka mu muhanda, maze yaba ageze mu muhanda hagati agahita atekereza nyine ukuntu hari umunsi yari ari kwiruka, maze agahita ahura n'umukobwa akamusuhuza. Nyine atekereza ya senariyo yabaye umunsi wa mbere ahura na Vanilla, yose arongera akayigarura akayitekereza. Biramucanga rero agatangira nyine gukanura amaso, ahita yicara aho mu muhanda agakomeza akabitekerezaho. Ati ariko se nk'ibi bintu biri kumbaho ni ibiki? Arataha rero maze akabwira Stella ati rero ndifuza ko wavugisha muganga maze nkazajya kumureba, kubera yuko hari ibintu bisigaye bimbaho rwose bitangaje. Ndifuza rero ko nazagenda akabimubwira byose maze akaba yansobanurira ibyo ari byo. Stella ati ariko urabizi ndi umugore wawe, ni njyewe rwose wakabaye ubwira ibintu byose utekereza, nta wundi muntu n'umwe wakabaye ubibwira. Jimmy ati none se wowe kutari muganga, ibyo ari byose nyine nakabaye mbibwira muganga, niwe wanyumva kandi akampa n'igisubizo. Ati niba utabishaka ahubwo ubwo ejo nzijyana rwose njya kumureba. Stella ati narakubujije, ahubwo se ubundi wasohotse mu rugo ute? Ni gute wijyanye ko nakubwiye ko utagomba kujya hanze? Naho Jimmy ati ariko se nkwibarize, koko njyewe ndi umunyururu? Cyakoze ndifuza ni ukuri ko rwose nakongera nkibuka ibintu byose maze ukandeka nanjye nkagira ubuzima bwo kwisanzure, nkajya nsohoka nkajya kugura icyo nshaka, nkajya muri siporo. Gusa nanone ikindi kintu mba nibaza, ni gute wambwiye ngo nta nshuti n'imwe ngira? None se buriya bibaho ko umuntu yabaho atagira inshuti n'imwe? None se nari umwicanyi? Nari umuntu w'umugome se? Njyewe nibaza nyine ubuzima bwanjye bwa mbere yuko nkora agisida maze bukanyobera, kuko sinumva ukuntu nabagaho ntagira inshuti, nta muvandimwe n'umwe. None se niwe muntu wenyine tuziranye? Naho Stella ati yego, nta muvandimwe n'umwe nyine wari ufite, wari wowe nyine gutyo gusa. Naho rero Jimmy ati mbwiza ukuri ubundi ndinde, ndi muntu ki? Njyewe rwose ntangiye kubona ko simbizi ukuntu mba mbona nyine umfata nk'umuntu w'umunyururu. Naho Stella ati rero nkubwire nyine uri Patrick, uri umugabo wanjye, kubera ko nyine Stella aba yarafashe n'impeta ya Patrick maze akayambika Jimmy. Nyine ni ukuvuga ko Jimmy aba yireba koko no mu mpeta akabona handitsemo Patrick. Gusa nyine wa munsi ari muri siporo
yongeraga kwibuka ibya Vanilla, yibutse nyine ari kubwira uwo mukobwa ati nitwa Jimmy, naho rero uwo mukobwa nawe akamubwira ati nitwa Vanilla. Noneho nyine icyo gihe nyine yanabwiye Stella ati none se ko njya numva hanzamo izina ryitwa Jimmy, ubundi Jimmy ninde? Naho rero Stella atumva nkubwire ntukomeze kumbwira ibyo bintu binesha umutwe, wowe nyine uri Patrick kandi menya kuri Patrick, sinzi ibindi bintu ushaka. Rero nyine ibintu biba bitangiye kugenda rwose bicanga Jimmy, kuko aba abona ukuntu uyu mukobwa amwitwaraho, akabona ntabwo bisobanutse habe na gato, ukuntu amubuza gusohoka, ukuntu adatuma ajya kuvugana na muganga, mbese aba areba ibintu byose amukorera akabona ntazi ikintu cyihishe inyuma y'ibi bintu byose. Naho rero ku rundi ruhande Vanilla we rwose agahinda kaba kakiri kandi ibintu byose biba byaranze. Bigeraho rero maze umuvandimwe akamubwira ati ariko se koko ugiye kwiyahura, ugiye gupfa uzize agahinda? None se urabizi neza ko ubu ngubu rwose Jimmy aho ari mu ijuru atakwishimira kukubona umeze utya? Urabizi ukuntu yagukundaga, wibagiwe ukuntu yakundaga ukuntu useka, yakundaga kukubona wishimye. Ndakeka ko rero rwose ukuntu uri kumera ntabwo byamushimisha habe na gatoya, kuki utashyiramo imbaraga nibura ukagerageza, maze rwose ukongera ugatangira kuri zeru ukiyakira, ukongera ugasubira mu kazi, ukongera nyine ukiyitaho, ugakaraba, ukitunganya nyine ukongera ukaba umukobwa mwiza. Naho rero Vanilla we ababwira uyu mushuti ati numva nta mpamvu yo gukaraba, nta mpamvu yo kwitunganya, nditunganya se ngo abe ari nde undeba? Keretse iyo Jimmy wanjye aba ahari, ubu rwose mba ni no kwitera amaparufe, ariko kuva atagihari sinibaza impamvu rwose yo kuba mwiza. Umushuti we rero akomeza nyine kugenda amukansaringa buhoro buhoro, maze nyine uko iminsi igenda yisunika bigera aho ngaho, maze Vanilla agafata umwanzuro, aravuga ati ariko kuko wabona rwose nanjye ndi kwibabaza, maze nkaba ndi no gutuma rwose aho Jimmy ari atari kwishima. Arabyuka rero akireba muri miruwari, akareba ukuntu asigaye asa, maze akagenda akareba na ya foto Jimmy yamushushanyije, akabona rwose ni abantu babiri batandukanye, kuko nyine Vanilla w'ubu ngubu aba asigaye nyine ari umukobwa udashamaje kubera kutiyitaho, kubera agahinda, amaso yaratukuye wagira ngo anywa inzoga. Ahita afata umwanzuro rero maze akajya muri dushe, arakaraba, akitunganya rwose, akambara neza, akisiga, ubundi nyine akongera agasokoza imisatsi akaba mushyashya. Wa mushuti we rero yinjira mu cyumba, akimukubita amaso akumirwa, ati ni wowe se cyangwa ndi kurota? Ati gusa Mana yo mu ijuru ushimwe, nongeye kwibonera neza cyane rwose wa Vanilla wanjye wa kera, dore rwose wongeye uba Vanilla, urasa neza, urakeye, none se witeguye no kujya ku kazi? Vanilla ati cyane, nta mpamvu zo guhereranwa n'agahinda, umukunzi wanjye naramubuze, ariko nanone ntabwo rwose ngomba gukomeza kubaho gutya. Ndabyemeye noneho Jimmy yaragiye ntazagaruka, ngomba nyine kwiyakira, ariko icyo nzi cyo kimwe mu buzima, sinzongera gukunda ukundi, nta muhungu n'uyu n'umwe nzongera guha umwanya wanjye. Urukundo rwanjye naruhaye umwe gusa, naruhaye Jimmy, kuva rero atakiriho, ubwo nuko nyine reka njye ntekereza ko umutima wanjye yawujyanye aho yagiye, ntabwo nzongera gukunda ukundi. Naho rero Jimmy we rwose atangira nyine kwigunga, kuko aba yifuza kumenya ubuzima bwe bwose, kandi nanone abona nyine Stella ari kugenda rwose amukinga ukuri kose. Atangira kujya ajya mu cyumba rero, maze akagumayo rwose ntasohoke. Stella rero nawe atangira kubihirwa n'ubuzima, kuko nyine aba abona rwose Jimmy we nyine aba yita Patrick atangiye guhinduka. Ikindi kandi aba atangiye kumukeka rwose mu buryo bwuzuye, aba asigaye amubaza ibibazo byinshi cyane. Umunsi umwe rero Jimmy nyine aba yicaye, maze akongera agashushanya wa mukobwa, kubera yuko ya foto aba yarashushanyije bwa mbere Stella aba yarayicagaguye maze akayitwika. Arongera rero akongera akamushushanya nanone, kandi nta hantu na hamwe ari kurebera. Stella rero araza nyine avuye ku kazi, maze yakwinjira agasanga Jimmy rwose ari concentre, ari gushushanya. Akireba ahita asanga nyine ari gushushanya wa mukobwa, ahita amubaza ati none ibyo bikoresho wabikuye hehe? Naho Jimmy ati none se kwanze kubingurira, nasohotse nyine njya kubyigurira. Stella noneho yenda gusara,
ati kandi narakubwiye ngo ntukarenga aha ngaha, sinumva rwose ukuntu uba usohoka uba ujya hehe. Naho Jimmy ati ariko se kubera iki uhora umbwira ngo hari abantu ngo bashaka kungirira nabi? Ni ibyanya byose koko? Abo bantu se bashaka kungirira nabi ni bande? Ahubwo se nibo bankoresheje agisida abo bantu bumbwira? Naho Stella ati yego hari abantu nyine bashaka kukugirira nabi. Naho Jimmy ati niyo mpamvu se nta nshuti ngira, ese ubundi nari umuntu mubi imbere? Stella ati hoya ntabwo rwose wari umuntu mubi, ariko nyine hari abantu baba bashaka kukugirira nabi manyira ngo udasohoka bakakubona bakaba bakugirira nabi. Jimmy rero ahita arakara maze akabwira Stella ati umva wikomeza kumbeshya, ntabwo ndi umwana, ntabwo rwose ndi umwana muto ku buryo wakomeza kumbeshya. Mbwiza ukuri, mbwira ndinde, kubera iki ukomeza kumfungirana? Inshuti zanjye zibahe, abavandimwe banjye babahe, ababyeyi banjye ni abahe, iwacu ni hehe? Mbwiza ukuri, ndashaka kumenya buri kintu cyose kandi ntukomeze kunkinisha. Stella rero yanga kugira ikintu na kimwe amubwira, maze nyine Jimmy asohoka nyine hano mu gipangu. Noneho Stella akavuza induru ariko Jimmy agakomeza akisohokera. Aragenda rero akajya mu muhanda, maze yagera mu muhanda n'ubundi agatangira kugarura nyine ya mashusho y'ibyabaga bye na Vanilla, akibuka nyine ukuntu yakurikiye Vanilla, akibuka ukuntu yabonye ahantu ataha, akibuka nyine ukuntu bakundanye, noneho akanibuka ko yamwambitse impeta. Ataha rero noneho rwose yariye karungu, ati ndifuza kumenya ubu ngubu ndi hehe, kubera yuko nibonye ndi kwambika undi muntu impeta kandi rwose utari wowe. Kubera iki nkomeza gutekereza ko hari ikintu uri kumpisha? Aramubwira ati kandi nutambwira ndasohoka rwose maze njye kuri polisi mbabwire batangire kugushakisha uwo ndi we, kubera ko wowe ndabona udashaka kubimbwira. Stella rero abona nyine ibintu bikaze, maze nyine akabwira Jimmy atumva rero icara rwose maze nkubwize ukuri kose, gusa nyine sinifuza kugutakaza. Nyuma yo kumva ibyo ngiye kukubwira ndakwinginze ntunsige kuko sinabaho ntagufite. Jimmy rero aricara ati mbwira nyine. Abamubwira nabi ati ndifuza kubyumva nyine. Naho Stella leta amubwira ukuntu byagenze, akamubwira ukuntu nyine umunsi agisida bamuhamagaye maze bakamubwira ko rwose umugabo we yapfuye. Ati twari tumaze ibyumweru 3 gusa dukoze ubukwe, ndakubwiza ukuri niyo telefone mu buzima nigeze nitaba maze ikankura umutima. N'ubu iyo telefone isonnye nta kindi ntekereza uretse ibyo bintu. Rero naragiye bambwira ko nyine abantu bose bapfuye babaye ivu uretse umuntu umwe gusa. Nahise rero nishyiramo ko rwose ari umugabo wanjye kuko numvaga atapfa. Nkigera kwa muganga, nkinjira mu cyumba bari bandangiye, nasanze ari wowe uryamyemo. Numvise rero ntazi uko mbaye kuko nyine nahise numva isi ngwiriye. Muri ako kanya nahise menya ko Patrick byarangiye ndetse rwose yagiye ntazongera kumubona. Nasohotse niruka rero maze mpita ntaha. Abaganga rero babonye niruka bagize ngo nyine ntewe ubwoba n'ukuntu wari umeze, niyo mpamvu bakomeje kunkurikirana maze bakampamagara bakansaba kugaruka kwa muganga. Nkigaruka rero nahise ngira igitekerezo nyine cyo kukwitwarira maze ugasimbura umugabo wanjye. Jimmy yahise ahaguruka n'umujinya mwinshi aturanyumvira. Ni ukuvuga ko rero ngewe ntari Patrick, ntari umugabo wawe, ariko kubera iki rwose nta mutima ugira? Ntabwo wigeze utekereza ko nanjye naba mfite urugo, naba mfite abana, naba mfite umugore? Ubu ntabwo wigeze utekereza ko nshobora kuba mfite umuryango nawe wababaye uba mu marira gusa bazi ko napfuye? Naho Stella ati none se ko nta muntu wigeze aza kukubaza? Njye naketse ko nta muntu n'umwe ufite kuko nta muntu n'umwe wigeze gukurikirana ngo aze kukureba. Naho Jimmy ati none se ko wumva nyine wese unkura kwa muganga urumva bari kunshakira hehe? Ahubwo se aha hantu turi ni hehe? Rero Stella amubwira nyine umujyi barimo, akumva ni uwundi mujyi utari wa wundi nyine babagamo mbere. Kano kanya rero noneho abatangiye kugenda yibuka ibintu byose ku murongo. Abaza rero Stella ati none ngewe n'iki nibura unziho? Hari ahantu se waba uzi umuryango wanjye utuye? Naho Stella ati rwose ntabwo nyine nzi ahantu umuryango wawe utuye, ariko mbabara ndakwinginze, ndifuza rwose kugufasha maze tukabushaka, ndashaka kubigufashamo byose. Naho rero Jimmy ahita amubwira ati ubuse ndakwizezwa n'iki? Niki rwose kiri butume nkwizera? Stella ahita amubwira ati nshingiye nyine uko wambwiye ngo ujye utekereza nyine ko waba witwa Jimmy, reka tubihereho nyine maze dushakishe ku mbuga nkoranyambaga turebe.
Stella rero atangira gushakisha, maze yajya kubona akabona nyine abonye ko Jimmy nyine ari uyu nguyu we aba yita Patrick, ahita amubwira ati dore ndakubonye rwose witwa nyine Jimmy, akamubwira amazina ye yombi, ati ikindi kandi ndabona nyine wagira ngo ahari wari ufite nk'umukobwa mwakundanaga, ati kubera ko uyu mukobwa mwifotoranyije amafoto menshi muyafitanye ku mbuga nkoranyambaga. Jimmy rero ahita akomeza nyine akibuka byose, akibuka ukuntu ayo mafoto nyine bayifotoje, amubwira ati ntuzajya unkumbura ujye uyareba. Byose rero ahita abwira Stella ati tekereza yuko ubu nyine nibwo ibintu byose noneho mbikonfirimye mu mutwe wanjye, ni ukuvuga ko nari mfite umukobwa twakundanaga, uyu mukobwa nyine yitwa Vanilla, ndetse nari naramwambitse n'impeta, twari twariyemeje kubana. Ndabyibutse neza cyane ko nyine umujyi wanjye arawubwira izina, ndumva nibutse neza n'ahantu rwose Vanilla atuye, n'ahantu nari ntuye ahubwo ndi kuhibuka. Ibintu byose ndumva rwose bitangiye kuza mu mutwe, atangira kwibuka rero buri kintu cyose kigeze kumubaho mu buzima. Ahita rero abwira Vanilla ko agomba gutaha nyine, maze akajya kureba nyine aba bantu yitaga nyine umuryango we, akajya kureba sheri we ndetse akajya no mu rugo rwe. Gusa nyine abwira Stella ati ni ukuri wambereye umwana mubi cyane kuko warikunze, wowe washatse kwiha ibyishimo, ariko nyamara njyewe wanyambuye ubuzima bwanjye. Urabizi neza ko ubu wankuye mu buzima bwanjye, ubu ni ukuvuga ko ibyo nakoraga ntabwo bikiriho, wankuye mu buzima bwanjye nyine kugira ngo wowe ukunde wishimishe. Ese niyo mpamvu wakundaga kumfungirana? Naho Stella ati yego, nagira ngo utazahura n'umuntu ukuzi akagutwara, kuko numvaga kuba ntarabuze umugabo wanjye wowe ntifuza kuzakubura na rimwe, kandi ni ukuri ntakubeshye ndagukunda rwose, wagiye mu mwanya w'umugabo wanjye numva neza birahuye. Ahita rero anamwereka nyine amafoto ya Patrick wari waravuye mu mubiri. Jimmy rero aramubwira ati byanze bikunze ntabwo rwose nakubabarira, kubera ko ibintu wankoreye nta muntu n'umwe wabikubabarira. Stella akomeza kumusaba imbabazi, ariko Jimmy nyine ntababyumva. Stella rero aramubwira ati ndifuza nyine kuguherekeza, maze nkajya kugufasha nyine tukajya kureba aho hantu waba warabaga. Aramuherekeza rero maze bakajya nyine muri uyu mujyi wundi, baragenda maze bakinjira mu gipangu, bahita rero basanga harimo imodoka, maze Jimmy agahita amubwira ati iyi modoka ndayibuka neza kandi ndayikunda cyane, sinzi impamvu ndi kwiyumvamo ko nyine iyi modoka narayikundaga birenze. Ati none se wowe uri kubibona uti? Naho Stella ati ndabona ari nziza. Binjira mu nzu rero maze Stella akabaza Jimmy ati none se ko nta wundi muntu uhari? Naho Jimmy ati nyine nta wundi ugomba kuhaba, kuko ubundi naribanaga, kereka umushuti wanjye niwe wakundaga kuza kundeba, ariko nabaga njyenyine. Binjira mu nzu rero maze bagahita batangira nyine kugera hantu yajyaga aba ari gushushanyiriza, batangira kureba ibishushanyo. Jimmy aramubwira ati ibi byose ureba hano ni njye nabishushanyije. Ahita asangamo nyine n'amafoto ya Vanilla, arayifata iyi foto maze akayihobera, akayikomeza, arakomeza akayitegereza, bagakomeza nyine kureba ibintu byose uko bimeze, maze Jimmy akiruhutsa nyine ko aba agarutse mu rugo. Ahita amubwira ati rero ngomba kujya kureba nyine Vanilla, maze akamenya ko nkiriho kandi ngihumeka. Baragenda rero maze bakajya kwa Vanilla. Jimmy aragenda agakomanga, maze yakomanga Vanilla ndetse na wa mushuti we baba bamaze kwitegura, bari basohotse. Gusa mushuti we asubira mu cyumba, Vanilla agasigara muri salo wenyine. Yumva rero umuntu ukomanze, maze akajya gufungura. Abagifungura agahita akubitana amaso na Jimmy, ahita afunga nk'umuntu ubonye umuzimu, maze agahita asubira mu nzu yiruka. Agenda ari kuvuza induru ahamagara wa mushuti we, atumva ngwino ndapfuye, ngwino urebe ndapfuye. Abakanuye ukuntu nyine ari kuvuga ukuntu igihunga ari cyose ubwoba bwamwishe, ubona nyine wagira ngo rwose abonye nk'ibintu bitabonwa. Uyu mushuti we rero araza maze akamubaza ati none se ko ndeba ubwoba ari bwinshi bikugendekeye bite? Naho rero Vanilla atumva mbonye Jimmy ari hariya hanze. Umushuti we rero ubwoba buhita bumwica, ati mana yanjye we, urongeye urarwaye kandi urongeye bya bindi byawe, urongeye urasaze koko kandi wamaze koroherwa. Ubu se noneho ndabigenza nte? Ajya gufata telefone rero ngo ajye guhamagara nyine umushuti wabo wundi azamufashe maze bamujyane kwa muganga, kuko bari gutekereza ko yongeye kugira uburwayi. Maze bakajya kumva bakumva umuntu arasonnye.
Vanilla ahita amureba ati none se niba koko ari abazimu ndi kubona, wowe ntabwo wumvise umuntu asona? Naho rero umushuti we ati numvise umuntu asona ariko byanze bikunze ntabwo nyine ari Jimmy. Bose rero noneho baba bagize ubwoba, na wa mushuti we ubwoba buba bwamwishe maze agatinya kujya kumureba. Vanilla aramubwira ati ngaho genda urebe, ngenda abona abazimu, ngaho wowe genda urebe basi urebe nyine ibyo uri bubone. Uyu mushuti rero wa Vanilla aragenda, agifungura nawe agahita akubitana amaso na Jimmy, ahita yongera agakubitaho icyugi agasubira mu nzu yiruka ati karabaye umuzimu araduteye, ati uzi ko nanjye mubonye, ati ubanza ari ukubera ubivuze ariyo mpamvu nanjye mubonye. Bose rero ubwoba burabica maze noneho bakaguma nyine hano muri salo bahoberanye bafatanye cyane, ubwoba bwabishe nyine. Bajya kumva bakumva umuntu arongera arasonnye, imitima ikongera ikabavamo, noneho bakabura ujya ku rugi. Umuntu arongera agasona maze Vanilla agahita amubwira ati umva ngiye gufungura uko byagenda kose. Aragenda rero agafungura maze akitegereza Jimmy adahumbya. Jimmy nawe akamureba. Jimmy rero ahita amubwira ati sheri ni njyewe Jimmy, ndi muzima ntabwo napfuye, ndi hano nje kukureba. Naho rero Vanilla akomeza kumwitegereza adahumbya, noneho akababonye inyuma ye hari umukobwa, ubwo ni Stella nyine uba waherekeje Jimmy. Vanilla rero bihita bimucanga, yibaza ahari ko Stella nyine yaba ari umugore wa Jimmy. Ati none se uyu we ninde? Naho Jimmy ati mva inkuru yanjye rwose ni ndende, reka twicare maze nkubwire byose. Baragenda rero bakicara nyine muri salo. Jimmy rero abwira Vanilla ibintu byose uko byagenze, ukuntu nyine muri accident watapfuye. Naho Vanilla ati ariko rwose narakwiboneye wapfuye, naragushyinguye, sinumva rero ukuntu umbwira ngo uri muzima. Naho rero Jimmy ahita amubaza ati none se uza kundeba kwa muganga byagenze bite? Naho rero Vanilla ati nyine numva nza kuza kureba kwa muganga, bambwiye ko nyine abantu bari muri accident ari abantu 4, gusa 3 bose bahiye bashize, gusa nyine bambwiye yuko undi muntu umwe warokotse umugore we yamutwaye. Vanilla ahita yibuka neza ko ubwo uwari wamutwaye nyine ari Stella, ahita ahaguruka maze agahita agenda akamufata mu ijosi ati burya bwose maze iki gihe cyose narataye umutwe, nariyanze meze nk'umusazi kubera wowe waragiye ugafata umugabo wanjye ukamutwara ukamwita umugabo wawe ukamujyana iwawe ukamubeshya. Burya bwose niwe wamukwiye kwa muganga, ntabwo nyine nigeze menya ko rwose atapfuye. Gusura umuntu mubi bimenye n'Imana ntabwo yakubabarira, urikunda gute wafashe umuntu ukamutwara ukamwitirira undi? Jimmy rero we arahaguruka nyine agakomeza kubakiza kuko ababona Vanilla afite umujinya mwinshi cyane, ndetse n'uyu mushuti wa Vanilla nawe nyine nuko abamubwira ati tuza rwose babanze batubwire. Stella rero nawe ahita atangira kubwira nyine Jimmy, ahita atangira kubwira Vanilla ikintu cyatumye akora ibyo bintu, maze Vanilla ati ibyo wavuga byose ntabwo nakumva. Vanilla ari kubwira Stella atumva rero rwose nkubwire njyewe ndabona ikintu ko ari kimwe, nuko twahamagara polisi maze bakagutwara bakagufunga kuko rwose uri umwicanyi n'umuntu wamwica. Noneho tekereza nk'iyo ataza kuba ari we ubyibuka, ubu rwose wari kumwigumanira mugakomeza mukibanira nkaho nta cyabaye, nyamara utitaye ko rwose uyu muntu afite famiye. Naho Stella ati ntabwo nari mbizi. Bati none se niba utari ubizi wabonaga ari ikimanuka? Wabonaga yaramanutse mu ijoro se akagwa hasi? Watekerezaga ko nta bantu afite yakomotseho? Gute washakaga rwose kumwigumanira? Gusa nyine uri umuntu mubi rwose, ntabwo ndi kubimenyera ukuntu uri umwana mubi cyane. Tekereza nawe iyo ataza kwibuka ubu rwose byari kuba birangiye, nari kuguma aha ndi kurira nzi ko yapfuye, nyamara rwose ari muzima. Uratekereza ariko icyo kintu wakoze ushobora kuba utari kumva uburemere bwacyo. Stella ati mumbabarire ni ukuri ndabyumva uburemere bw'amakosa nakoze, ariko nimumbabarire ni ukuri ibyo muri kuvuga byose rwose ndabikwiye, ariko mbasabye imbabazi. Jimmy rero afata Vanilla maze akamuryamisha mu gituza cye, aba ari kumusomagura ubutaruhuka. Ati ni ukuri mukunzi, tuza rwose kubera ko ndahari ku bwawe kandi ndagukunda, ndetse sinigeze ndeka kugukunda. Naho rero umushuti wa Vanilla ati tekereza ko rwose tumaze igihe kingana gutya tuzi yuko wapfuye. Jimmy ati rega n'ubundi nari narapfuye, ntababeshye ni nkaho nazutse ejo. Naho undi rwose nari narapfuye kubera ko igihe cyose cyari gishize mbaho ubuzima butari ubwanjye. Banyitaga Patrick nk'uko nabibabwiye, nta kintu kimwe nibukaga.
ejo rero nibwo nazutse kuko nibwo nibutse ibintu byose, gusa nyine ndahari kandi ndagukunda. Naho Vanilla ati tekereza ni ukuri ubuzima nari mbayemo, gusa ndishimye. Akajya akomeza amukora mu maso ati none se ubu koko ni wowe? Ati reba do, impeta wanyambitse n'ubu ndacyayambaye, sinigeze nyikuramo n'umunsi n'umwe, nta na gahunda nari mfite yo kuzongera kuyikuramo kuko nta wundi musore wari kuzanyambika impeta ukundi. Ubwo rero Jimmy arongera akamuhobera cyane, agakomeza kumusomagura nyine, uba ubona nyine ibyishimo ari byinshi. Naho rero Stella we aba ari kurira nyine kuko aba atakaje uyu musore aba yakundaga, kuko aba yamaze kubona ko nyine afite umukunzi we. Vanilla rero wari bari kubwira Jimmy ukuntu nyine amukunda kandi cyane, naho Jimmy ati nanjye ndagukunda, ndumva rwose ibyishimo byongeye kugaruka. Barongera rero bagahoberana maze rwose bakanga kurekurana. Inkuru yacu y'urukundo rero naha tuyisoreje. Mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.